reka reka ntabwo menye kugana n'abantu cyangwa se wowe waje kugakora n'iki kombora na bagenzi we harani si tona kakana ni ninja wa mugani w'abantu Ubu no kuvanga akagashyamba ni akanya ni akacu mwese mwari muvuye ku ishuri hari ibyo turimo bitakureba ubundi urambaza iki abakiranagihurikira cyakuyeho kamera yabikuyeho mani ni abanyamakuru yabikuyeho kamera mani yabikuyeho mani harya ngo bitwa mutakotifu se ibyo ni ibyayo bari kubanyamana umuntu yahemereje ni miliyoni wazimana ugahomba agashya mani ahangaha turi rero nari maze guhabwa amakuru yuko hari abanyeshuri sinzi tumaze kugera aho bamaze kuturangira kameramani ndifuza yuko ari buze kunkurikira abanyeshuri ngo batorotse amashuri ndetse kandi biherereye mu gashyamba bari kumwe n'abasore niyo mpamvu natwe tugiye kubanza tumenye ibintu tubwiwe nibyo cyangwa se sibyo aba banyeshuri niye mpamvu bari muri iri shyamba unkurikire na yandi makuru mbifiteho bashe kumenya ngo ibi bintu biraza kuba bimeze gute nubwo mbona kuhurira bitari buze kunyorohera ariko ntabwo turakora ibishoboka usikare ibyo kamerama tungayo dore umunyeshuri wa mbere so unkurikire nizere yuko turaza kujyana ku musozo w'ibi bintu dore umunyeshuri wa mbere nguyu ishyamba bandangiye dore ngaka gashyamba bakunda kuzamo ngewe bavuye ku ishuri niho bahita bayobera ndetse n'abasore reka tugende tumenye amakuru yimbitse byifashe bite ubu ni ukuvuga ngo nta miyaga turi buze gushyiramo ibi byo ni hanze paka wamubonye Sister Bita. No! Ese muri ba umva twanze tukubaze. Umva nkubwire. Nese kuri ha. None nyine kuri ha. Ngwino tumanze tukubwire, sibyo? Nyine tugusanze hano uburetse gato tubanze tukubwire. Burinde uri muntu ki washaka? Nge ndi umunyamakuru ndagira tuganire mubaze. None se uvuye ku ishuri se? Ibyo ariko nakubishinzwe. Ntabwo mbishinzwe? Ntabwo bishinzwe. Nyine uvuye ku ishuri? Ihangana ariko mubwire. Okay, niba ushaka ko tuvugana nka nkura iyo mikuru. Ariko mikuru. Ikana nayise nyireba. Oh no! Nabonye ko na kamera ihari. Reka okay. Tuvugana mukuru na mikuru ntacyo. Umva, kuraho kamera mana. Kuraho kamera. Dore bayikuyeho. Bayikuyeho nyine umva tuvugana. Nese byifashe bite ko tugusanze hano. Ako se ntabwo ngiye nkeneye kuvuga namwe rwose mva mumbabarije sibyo mbawe ntabwo oya no nisi wabishakira iki kandi kamera yavuyeho oke none reka oke none nangire kangusabe sibyo ntabwo nshaka kuvuga nawe sibyo kuko usanze ndi mu byanjye
ndumva rero ntago umva ntabo nkeneye kuvugana nawe kuko urumva untunguru ntunga kamera kamera iki ese ubwo kuba twaganira mu minota oya hari ikibazo na reka reka ntago menyeye kuvugana n'abantu ese ashamba se wari waje kugakora n'iki ko mbona nabagenzi we harani se ana kakana ni ninja wa mugani w'abantu kamera twayikuye ari kamera rosa habayi habayi batuguye ha nange sinzi rosa ngubazanya kumari rosa ngubazanye rosa ngubazanye amva bro tujye kuruganira rosa ibintu bikimara uzi mfite mana nta kamera iriho mwana Ese ubu
Nessa, Macuja, Mudanga, Nima, Kujaku, Naja to Gani, Nimishako to Gani, sister, we don't need Shaka Kamunan. Shaka Kamunan, it's a Surum, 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 I don't know what I'm saying. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
mutubwire nayahe makuru mushaka niki ahantu hose ugiye iyo uhuye n'umunyeshuri uhita ukamera ngo ugire ibyo umubaza nabasitubwire none se ahantu ko ntanzira yari hari ahantu twari turi tuzi ko twari twenyine oke ngare ka ngusubize sibyo kandi nange nize ko muri bumfashe tukaganira noneho narebe ariko nta kamera iriho tubihorere nta kamera iriho twebwe twe turi mu kazi umuntu arambwira ati muri kari agashyamba hari abakobwa kandi bambaye iniforume ni abanyeshuri bari kumwe n'abasore batambaye iniforume ko tubona muri aya nyamakuru mwagezeyo mbese burorinda wabwiye ko umuntu wese wambaye iniforume ari umunyeshuri umuntu wese wambaye iniforume aba ari umunyeshuri umuntu wese wambaye iniforume aba ari umunyeshuri nicyo kibazo ngiye kuza kwanjye uwo muntu yambwiye yuko yabonye ko ari abakobwa b'abanyeshuri uwo muntu yakubwiye ko aba abakobwa b'abanyeshuri none se buretse gato nanjye mubazi yakubwiye ko tuba turi mu byaha ariko se niba yambwiye ngo abo muri kumwe ntabwo bambaye iniforume kandi ahantu muri mu gashyamba uwabaye ari we ubaye wishyize mu kigo cy'ubu muri make turatubonye ubona turi mu burayi muri make mbonye mbese mbese nange uri buze kunsura oya oya urumva ubwo mwese uhagaze gutya nyine kandi tugeze ku aho nyine kamvuga nyine kamera ubonye se n'ibyaha twebwe twe tugeze ahantu heza icyo nari ndimo kuvuga nuko wari wongiwe uragenda umuntu yaratubwiye ati muri kari agashyamba hariyo abanyeshuri bambaye iniforume kandi ni abakobwa abasore bari kumwe nabo nta iniforume bambaye nta kintu arimo gufirima ariko noneho mumureke ubundi afirime none ntacyaba dusanze ese nyine hari icyo ntacyaba dusanze ndushaka mbere mu byaha rero reka tuganire sibyo hari ikintu umutima ubashinje hano muri aka gashyamba muri muzehe gahunda n'ibiki muri manga nyine twebwe mo aha ngaha twari twibereye mu kazi twibereye mu kazi ndabona uriya mutipe afite agacupa arimo kukanywa none se nyine nawe se reka mubare none se kuba uri mu kazi bikubujije kunywa